tibaziranye tibagize gute bageze bandikirana none ngo ari hakani yakana kakobwa none ngo ntarye ngo byari bigeze kure kure he su kwanyene muri mugubena mukaza mutanga amafaranga timurakwa ndimuragira gute muzo mwabakobwa muzo barye muze mubarya mubarye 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 mubatitize kwa bana bakobwa ni beza yene mubatitize mubarye aye ese muri hehe mubarye muze mubanza mubakwege emwe makuru guture turabwira so raporo muyivuganye n'umukombwa karagukweza bati faranga hano ruraje gafaranga ati ndashaka irya iyo sijya telefone igize ni yihari ngo ndashaka iPhone urayimukubise ati ndebera na kamodoka nturayigurira so na nyoko ko baragenda nibirenge hanyuma ngo uri kurayigurira umwana w'umukobwa ndi murashakana iyo ibosi yo ari kuri abazose bage iso na nyoko ko baragenda nta modoka iso na nyoko bakubyaye bakakurera bakakwigisha bakari kuragurira umwana w'umukobwa mutarashaka ni modoka muze mugendiye muzase mbigishe mbatozu mbi.